Hallelujah. Ibyifuzo by'abana bawe muri igitondo tubishize imbere yawe mwami. Abaje barwaye basubireyo bakize muri igitondo. Abaje barushye bananiwe basubireyo banezerewe. Uruhura abana bawe bakure mu buremere bwose buri mu mitima yabo bikoreye mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Oh haleluya. Uri Imana ibohora. Uri Imana ikiza. Uri Imana yibuka. Uri Imana yibuka isezerano ryayo. Muri gitondo wibuka isezerano wasezeranye ubwoko bwawe. Abana bawe mwami. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Reka dukoreze Yesu imitwaro yacu na watwake. Adukoreze ubwiza bwe n'icyubahiro cye. Tugurane na Yesu imibabaro yacu, ibibazo byacu, ngorane zacu, na waduha umunezero n'ibyishimo byo muri iki gitondo. Ni igitondo cyo kuruhuka, ni igitondo cyo kugubwa neza, cy'amahoro n'ibyishimo. Yesu. Hallelujah. Yesu shimo. Yesu shimo. Reka dusubire muri iri sengesho. Ngo urakoze Yesu. Urakoze Yesu. Muri igitondo. Muri iki gitondo. Kumbohoye. Kumbohoye. Wakiri imitwaro yanjye. Wakiri imitwaro yanjye. Ibimvunye byose. Ibimvunye byose. Ndabiguhaye. Ndabiguhaye. Muri aka kanya. Muri aka kanya. Ndakiriye. Ndakiriye. Umunezero wawe. Umunezero. Ibyishimo byawe. Ibyishimo. Urukundo rwawe. Mu izina ryawe. Amen. Hallelujah. Ababishoboye tugihagaze turirimba indirimbo y'ijana na cumi n'umwe mu gushimisha. Indirimbo y'ijana na cumi n'imwe. Izina ryiza rihebuje rinezeza amatwi yanjye. Nzajya ndihimbaza ndahwema ndivuge ni irya Yesu. Yesu ndamukunda, Yesu ndamukunda. Mukundira yuko yabanje kunkunda atyo. Koko iryo zina rinyibutsa uko yankunze akampfira. Ababi nkanje akabeza de muri ayo maraso ye. Rimbwira data wa twese ibyo yanshinguriye mu ijuru. Naho nagenda mu mwijima rimurikira hose. Rinyeyurira umubabaro rihanagura amarira. Rinyongorera ngo mpumure ngo ntinyuke nkomere. Izina nkunda ni irya Yesu risumbuko turivuga ntawo mu isi warisingiza uburyo buhagije. Haleluya. Izina ryiza rihebuje rinezeza amatwi yanjye. Nzajya ndihimbaza ntahwema ndivuge. Ndagira ngo muhe Azafu ibitabo. Abana ntibabaye abaporo, mubahe ibitabo kugira ngo bakurikire. Mubatize abari kuri mikoro yacu. Sinzi niba iyo note ni kuri mwebwe sava. Ndagira ngo mwebwe abakobwa numve ijwi ryanyu bankwiririmba. Izina ririmba numve diapazo uririmbiramo ndamenya kuri hejuru cyangwa hasi. Muizi. Okay, turimba. Izina ryiza rihebuje rinezeza amatwi yanjye. Iri hejuru kuri mwebwe gatoya shira kuri mi. Izina ryiza rihebuje rinezeza amatwi yanjye. Okay, abahungu muririmba alto. Hallelujah. Tugiye kuririmba iyi ndirimbo ngo izina ryiza rinezeza amatwi yacu. Ni izina rya Yesu. Haleluya. Yesu na na na. Murahashobora ho? Yesu na. Okay. Izina ryiza rihebuje tugende. Haleluya. Izina ryiza rihebuje rinezeza matwi yanjye. Nzajya ndihimbaza ndahwema ndivuge ni irya Yesu.
Yesu namukunda Yesu namukunda Yesu namukunda ndamu kundira yo yuko yabanje kunkunda kokwiryo zina rinyibutsa kokwiryo zina rinyibutsa uko yankunza kamfi ira umu nganja kabi zade murayo marasoye Yesu namukunda Yesu namukunda Yesu namukunda ndamu kundira yu yuko yabanje kunkunda Rimbwira data wa twese rimbwira data wa twese ibyo yanshe ngoriye mwijuru naho nagenda mu mwijima rimurikira hose Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda ndamukundira yo yuko yabanje kunkunda Amen Ndagira ngo tujye muri ritime rero yihuta pano ko gukomeza muri folklore twinjire njya muri na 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 aha ya gatatu rimbwira data sibyo Ingoma, ingoma, muhindure, ingoma. Rimbwira data watwese ibyo yanshinguriye. La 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 la. Rimbwira, rimbwira data watwese ibyo yanshinguriye mwijuru naho nagenda mu mwijima rimurikira hose. Yesu namukunda. Yesu ndamukunda. Yesu ndamukunda. Damu kundira yo yuko yabanje kongo rinye yuri mubabaro rinye yuri rumubabaro rihana gura mari ira rinyongorera ngombu murengo ntinyuke ngo haleluya Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda Damu kundi dayo yuko yabanje kunkunda izina nkunda izina nkunda nirya Yesu risumbuko turivu ndawo mwisi warise giza uburyo buhagije Yesu Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda ndamukundira yo yuko yabanje kunkunda cyo haleluya murakoze cyane Imana ibaho umugisha mushobora kwicara amen thank you Asaf Tujye tufata umwanya turi imbere nizo mu gitabo nazo sibyo Yesu ashimwe cyane Ese hari uburyo mwa Azafu mwadufatira nk'indirimbo zimwe nkizi mu gitabo none mu kazi yabahari nabo baka kugira ngo abantu twese dukurike yuko tutafite ibi bitabo none mu kazandika sibyo Patrick izindirimbo zo mu bitabo ni nziza cyane kuko ziba zifite inspiration idasanzwe dufite uzubu ngubu zirimo ama zazindi zubu zigezweho zazindi hajya ni izihe zazindi zubu rock moderne popin
hype up za apana zuke zuke za zindi bavuga mu magambo menshi nizi rape nizo nachakaga za rape nizo ubu nizo zigezweho izo ngizo ariko abantu nkabakera mwe mu duheruka muri za 80 za 70 60 muracyifuza za zindi za kera ziracyari mu mitwe yacu sibyo yesa shimwe cyane eh papa Abel za ndirimbo za kera za itorero riba rimwe abantu bose riba ririmo abakuru n'abato abato iyo tuvuga izo za kera bo bumva zizigoye izina ryizarihe bagiye kuri za zindi I am a friend of God. Izo ngizo za hip hop ayangayo zimwe zizamuka cyane zifite nane urumva ko mu nzu y'Imana turaka kategori y'abantu bose tugomba kunezeza buri muntu wese agataha yishimye Yesu ashimwe cyane hari n'izindi twibuka nk'ababaye cyane muri za Catholic muri buka za ndirimbo Gregorian za zindi za Gregoire hari uwiyibuka imwe Ese papa ile tere wabaye umugrego wabaye muri katoliki geke hariyo wibuka Angelique hariyo wibuka aho turirimbira imwe za zindi zifite ya melodie Venedive Messie nous rendre espoir et nous sauver. Vous êtes notre vie. Venez, venez, venez. Nayango, mweni songizo. Aba poroso nabonaga muri buki zanyu namwe za kera za zindi. Tukutendereza Yesu, Yesu mu no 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 no. Yo ni indirimbo yari ivuye za 30 hano mu Rwanda irambuka ivuye igahini komeza muri East Africa. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe. Ichu o mwana we mama duhimba azizi narye zani ndirimbo za kera ziri muri iki gitabo nahizo ngubu zaba jene bo bagezweho jambo ry'Imana yewe sinzariheba Ingia, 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 uwe mumoja wakondo. Nini nakufanya we kijano siokoke? Kiwa niyo maringa, maringa ya nakwenda, we kijana uokoke, uwe mumoja wakondo. Ingia. Urumva ko mubaye benshi mukomye amashyi rero. Oh, hallelujah. Amen. Izo ni z'abajene bubu ngubu baye. Rimba hari izindi. Mangu kubita tonane. Nani Fred. Felix. Hari rape wabuzi mwana. Kuri kiri imana n'umutima wawe wose wikwibaza ngo ejo nzamera ne Hallelujah. Amen. Mbega ukuntu ari byiza kuri kiri imana n'umutima wawe wose wikwibaza cyo tuzarya iki tuzabaho gute Yesu urashoboye Yesu arakomeye Yesu ni gitangaza ashobora gukora byose ibibazo byawe arabisubiza ingorane zawe arazikemura hey haleluya
ibyo byose bifatikanyiriza hamwe gushima imana yacu guhimbaza imana yacu hallelujah hallelujah amen okay reka twinjiye muri aka kanya ko gushima imana harakarimo mfite aka nani kayo ni refre gusa mu rwihisho rw'isumba byose aho niho kazi muri mwebwe aho bagiye abari bakazi okay sawa murwihisho rwisumba byose nahagize mwubuturo amavuta asa n'izahabu y'imyelayo antembaho mu rwihisho rw'isumba byose nahagize mw'ubuturo amavuta asa n'izahabu y'imyelayo antembaho nk'igiti hafi y'umugezi ni ku mutima wanjye umerewe no mu busaza bwanjye nzagumya kugira amaka kamanitoto nk'igiti hafi y'umugezi ni ku mutima wanjye umerewe no mu busaza bwanjye nzagumya kugira amaka kamanitoto mu rwihisho rw'isumba byose mu rwihisho rw'isumba byose nahagize mw'ubuturo amavuta asa n'izahabu y'imyelayo antembaho mu rwihisho rw'isumba byose mu rwihisho rw'isumba byose nahagize mw'ubuturo amavuta asa n'izahabu y'imyelayo antembaho nk'igiti hafi y'umugezi ni ku mutima wanjye umerewe no mu busaza bwanjye nzagumya kugira amaka kamanitoto mwami Yesu turagushima muri iyi gitondo kubw'amavuta yawe arimo atemba ahantu kugira ngo tubashe kuvuga ubwenge bwawe uko bungana wateguye uyu munsi kugaburira abana bawe no kwakira ubwo bwenge bwawe amavuta adufasha kumva neza icyo wifuza kuvuga kwakira icyo watugemuriye kandi kukibika no kugishyira mu bikorwa ndasabira umugisha iri teraniro ryose mwami kukumva nanjye ndasaba ngo nkoreshe
korane nanjye uko wifuza mu izina ryawe Yesu amen turakomeza mu gitabo cy'abami ba kabiri ba mbere aho twari turi cyumweru gishize abami ba mbere igice cya 19 ku murongo wa 19 tugeze kuri 21 Nuko avayo aragenda sanga Elisa mwene Shafati ahingisha inka zizirikanijwe ebyiri ebyiri mu mirongo 12 ahagaze ku murongo uheruka Eliya keberezaho aramusanga amunagira umwitero we maze Elisa asiga inka aho arirukanga akurikira Eliya aramubwira ati ndakwinginze reka mbanze nje guhoberana na data na mama mbone kugukurikira nawe aramubwira ati subirayo hari cyo ngutwaye nuko arorera kumukurikira asubirayo yende inke byirarazica atekesha inyama ibiti by'imitambiko yazo agaburira abantu bararya ahera ko arahaguruka akurikira Eliya akajya mukorera amen turabona imana ijya kwinjiza Elisha mu muhamagaro we yahuye na Eliya ndibuka ko umwaka turangiza ku itariki ya 30 numwe hano ku rusengero mu ijoro mu bintu imana yavuze bizabaho muri uyu mwaka mu buzima bwacu kugira ngo itwibuke hari ikintu kimwe imana yavuze ngo izaduhuza n'umuntu uzatuma imana itwibuka murabyibuka nagira ngo imana izaduhuza n'umuntu byari ngombwa mu buzima bwa Elisha kwahura na Eliya ariko iyo ureba aba bantu ntibari bafite inyungu zihuye umwe yari umucuruzi undi yari umuhanuzi ubirebye akenshi umuntu ahura numuntu bari kumwe mu nzira imwe cyangwa se mu bikorwa bimwe byagiye bigaragara muri za statistique zagiye zerekanwa hirya no hino ko usanga mu bantu benshi barongoranye cyangwa se bubatse ari abahuriye mu bigo bitandukanye abahuriye ku mashuri bagakundana abahuriye ku kazi bagakundana abahuriye muri quartier imwe bagakundana donc hari ukuntu abantu baba batuye ahantu bari mu kintu kimwe noneho bakadevelopa iyo relation cyangwa se ubwo busabane bukabaho ikindi nacyo urebye itorero uko turibona uyu munsi buryo itorero naryo rigizwe n'abavandimwe buri muntu afite umuvandimwe we cyangwa se inshuti uwajya mu rusengero yizanye wasanga ari umwe ariko undi hari uwagiye amuzana wasanga warazanywe na kanaka cyangwa se ari uko bene wanyu bahari ari uko umuryango wawe ari huri nawe tereka ngende hari ndongo usanga igihe cyose abantu bagira tendance yo kuba muri group aho bigatuma rero umuntu yashobora guhurira n'undi aho hantu akamufasha cyangwa se akamugeza murundi rwego kiyo tureba mu buzima bwa Elisha na Eliya aba bantu ntibari bafite isano aho bagomba guhurira umwe yari umuhinzi yorora ahingisha kandi agurisha imyaka iyo niyo heritage niko umuryango wabo byari bimeze niko kazi kabo kwari uguhinga no gusarura Eliya nawe yari mu bintu by'idini yarahamagariwe kuzana ubyutse muri Israel
niko kazi yari afite kugarura imitima y'ababyeyi kwihuza n'abana kongera kugarura imana nyamana muri Israel. Dero nta hantu bagombaga guhurira n'uyu mugabo. Bivuga iki? Umugambi w'Imana ku buzima bwacu ntidufiteho kontrole yawo twebwe. Imana yenda kutugenderera sitwe dutegura inzira Imana iri bucemo. Imana yitegurira inzira. Imana yitegurira inzira uko igomba guhura natwe, uko igomba kudukoresha, uko igomba kudukorera, nuko igomba kutwuzuza. Ababyeyi bari barateguye Elisha kuzaba umuhinzi mu bihe nk'ibi twabita abagronome beza cyangwa se abashoramari mu buryo bwo kohereza ibiryo hirya no hino. Niko we yari azi ko ariyo mpamvu yaziye kuri iyi si niba twabivuga gutyo. Ejo hazaza nibanga njyewe nawe tudashobora gucishamo aya maso y'umubiri ngo tumenye abo tuzabejo. Ariko icyo tuzi ni kimwe, nuko ejo hacu hahari kandi yashobora kuba hatandukanye nuko twe twatekereza uyu munsi. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu umuntu atakagombye kwiheba mu buzima. Abanyarwanda baravuga ngo bucyana yandi. Uko utekereza uyu munsi ukibwira ko ari kuzahora, siko bimeze. Rutine ya buri munsi uhoramo, ingendo za buri munsi uhoramo, umurimo wa buri munsi uhoramo, biro ya buri munsi uhoramo, biratandukanye na surprise y'ejo. Kuko ejo hari surprise yindi. Hari ikindi kintu nge nawe tutazi ariko Imana izi. Kandi cyiza cy'Imana, nta muntu yageneye ikibi hari imbere, yatugeneye icyiza. Uko yarabivuze mu ijambo ryayo ngo erega nzibyo nibwira kuri wowe. Erega nzi umugambi nateguye ku buzima bwawe. Erega nzi umugambi mfite y'abana bawe. Erega mfite umugambi ku rugo rwawe. Erega mfite umugambi ku kazi kawe. Erega mfite umugambi ejo hawe hazaza. Ntiducike intege bene data. Hari surprise hari imbere tutazi natwe. Amen. Hallelujah. Ubuzima bwa Elisha buraza kutwereka ko koko Imana hari surprise ifite. Deba umuturage nka Elisha wihingira imirima ye, tuvuge nk'umuturage twaba dufite uri muri Muhanga, iyo mu misozi umurimo we ni uguhinga, asarura akagurisha imyaka i Kigali agasubirayo, umwaka ugashira, uwa kabiri ugashira, uwa gatatu. Muri we nta kindi kintu abatekerezaho uretse ko ahinga akagabura amafaranga yaba yafite akayabika. Donc nuko guhindura rero uwo muntu ukamwerekeza mu yindi nzira. Ujye ukamubwira ngo wamuturage cyangwa se mwene data. Nimvuga umuturage murumva ari izina ribi, ndavuga mwene data. Ibi byose urimo guhinga kugira gute? Nge numva atari byo. Wowe ngwino ngujyana ahantu uzaba profeseri. Iyo umuntu yakubwira ngo wasaze, sinize, sinagize, ubugiye guhindura gahunda ye mu mutwe, buryo muntu imitekerereze yacu iri programme mu buryo kugira ngo undi muntu azayihindura atari Imana, biragoye. Murabyumva? Donc biragoye. Iyo umuntu yishizemo ikintu nicyo. Mfite umubyeyi hariya ari ku bitaro yagize impanuka, afite akamashine ke yakuye muri Amerika gapima isukari mu mubiri we, kagize ikibazo. Turamubwira ati turakugurira kandi hano. Ngo ya, bati njyewe ndashaka kandi kava muri Amerika. Kubera iki? Ibyaha ni ibishinwa byose, ni ibintu bipfuwe munsi. Urabyumva? Turamubwira ariko kagutabara igihe gito ngo ya dutegereza kariyo akazava iyo, kuko ari programme ko ikivuye muri Amerika ari kizima kugira ngo uzabimwumvishe, biragoye keretse umwuka
wera ni nako natwe tumeze iyo umuntu azi ngo uko nuko ibintu bikorwa tuzirigwe wivuna kumwumvisha uzamuteza umwuka wera huko umwuka wera ni ushindura gahunda y'umuntu iyo umuntu yamaze kwemera ngo nuko ikintu kimeze aha niho imana igirira ubushobozi niyo yonyine igorora imitima ikayihindukiza ikayinjiza muri deste aho imana yiteguriye kuba yesu ashimwe cyane Elisha rero bahuye na Eliya igitangaza niki Eliya yaramanutse mu nzira imana yamusabye gucamo inzira y'ubutayu bwose yagomba guca i Damasiko arakomeza aza ajya kugera aho Eliya Elisha ahingira nta kintu yamubwiye ntiyamubwiye ngo nkurikira ntiyamubwiye ngo Uwiteka aravuze ngo ibyo urimo bivemo nubwo ibyo nabyo ari byiza ntiyajya ngo amubwira ngo umva Imana yampaye ubuzima bwawe bwose dore uko uzamera n'icyo uzakora ntiyaraje kumukonvenka ahubwo yaraje kumuhindukiza iyo umuntu yabashije guhindukira n'ibindi wabimugezamo iyo umuntu yabashije kunamuka kava mu migambi ye undi mugambi wamuha yawujyamo cyane cyane iyo byakozwe n'umwuka wera uyu mugabo araza aramwegera twavuze ku cyumweru yari afite umwambaro yambara w'abahanuzi aho kubisaha mu ijosi arangije awumutaho ntibavuganye Eliya aragenda arahagarara wa mugabo umutima we wose urahindukira n'ibitekerezo bye Yesu yaravuze ngo muzambikwa umwuka wera ngo uwo munsi muzaba abagabo bo kumpamya yarimo avugana n'abanyabwoba ariko aravuga ngo umunsi igitambaro cy'umwuka wera kizabamanukira umunsi imbaraga z'umwuka wera mu kinyarwanda baravuga ngo muzambikwa imbaraga ahandi babivuga neza ngo revêtement umwambaro hari umwambaro uzabamanukira mu kigiriki bakoresha ikoti rizabamanukira ry'umwuka wera gahunda zanyu zihinda haleluya niyo mpamvu ibyo dukora byose bitari mu mwuka wera ntaho byajya ibintu byose urimo iyo mwuka wera atabyicayemo nta venire bifite ariko iyo umuntu yageze aho Imana yamuhamagariye umwuka wera abaraho kugira ngo amuyobore amugeze muri buri kintu cyose cyo nenda kuvuga ni iki rero uwo mwanya Elisha asiga ibintu bye inka zahingaga yarakize kuko icyo giye zasaga n'amatrakteri y'uyu munsi byose arirukanka aramubwira atumva mbabarira nje gusezera iwacu hanyuma ngo ukurikire undi aramubwira ati nabigusabye hari icyo mfa nawe uratoya ibi mbivuyemo uyu mwanya gahunda yanjye yose ndayihinduye ubuzima bwanjye bwose burahindutse imibereho biragoye umuntu w'imyaka 40 gushindura gahunda ze biragoye umuntu w'imyaka 50 kuva mu byo yaramenyereye gukora ndetse n'umwana w'imyaka 18 ibyo yiyemeje gukora hari ukuntu bikugora ariko iyo umwuka wera gukonvenka kugira ngo akugeze aho Imana yakugeje yifuza kugera biratandukanye na conviction wabwira umuntu biragoye bene data kumvisha umuntu wakuze kacyagite gikuze kigora kugorora kumugorora mu nzira ze niyo mpamvu udashobora gukubita umupagani wawe udashobora kumuvuma ubuntu umuntu akori ama ibibi yasinze ukamwicaza ati wavuye muri ibi akakubwira ko afite ubushaka ariko ntashobora kubivamo igihindukiza umuntu cyonyine ni umwuka wera imbaraga z'umwuka wera zidukura mu ngeso mbi zidukura mu bitekerezo bibi zidukura mu mirimo mibi ya kamere ipfuye tugahindukira tukaba abandi bantu bazima Elisha rero yari yarabuze opportunity mu buzima iyo umuntu bazahura igihe runaka akamwingiza hariya ariko kwimara ari umutunzi w'imbabazi yaje gutegura Eliya ngo ari uzabikora uwo mwanya aragenda asezera ababyeyi be Elisha afata zangara zibaga ahamagara bene wabo ahamagara inshuti abavandimwe abaturage biwabo bose baricara bararya arabasezera aba ahinduye imirimo ye Bibiliya iratubwira ngo aragenda akurikira Eliya
atangira kumukorera iri jambo kumukorera ni jambo rivuga ngo aba imbataye mu buryo bw'amaso areba byari bigoye gukorera Eliya kubera iki ureba amaso nta venire nawe yari afite ni umugabo wagiraga umwenda umwe udahindurwa kandi w'uruhu wareba mu buryo bufatika kumva ubuzima bwawe bwose ugiye kubwica Eliya ntiyagiraga inzu uyu munsi yabaga yaraye ku musozi hariya hakurya ejo akarara ku wundi ejo akarara mu mazi ejo akazamuka nibwo bwari ubuzima bwe uyu kugira ngo ajye muri ubwo buzima bundi atamenyereye baryagaho imana bakambaraho imana ariko yemera gusiga ya konforo ye yose agurisha ibyo yari afite byose aramukurikira kubera iki yari magana ahantu hanejeje umutima we hatanejeje gusa umubiri we iyo turi ahantu imana iduhamagariye hashobora kuba hatanejeje umubiri uko tubitekereza ariko umutima ubunyuzwe hari n'undi uba ahantu umubiri umunejeje ariko umutima ntunezerwe ukaba ahantu pabaye gusa kuko nishyura minerivare y'abana ariko mbonye ahandi nagenda mbonye ikindi nagikora ukaba ahantu juste kuhaba tu ariko umutima wawe utanezerewe ariko kuba w'Imana yaduteguriye ikintu cya mbere cyiza nuko umutima wacu unyurwa ajya kubirenge by'uyu mwana sinzi niba kotini ari hano kotini ya yuhia kotini ngwino hano ajya kubirenge by'uriya mugabo utaruzi ikintu icyo ari cyo cyose utarusobanukiwe ikintu icyo ari cyo cyose mu buryo bw'iterambere mu buryo bw'imibereho mu buryo bwo kumenyekana mu buryo bwo gukomera ibi biranyibutsa aho Yesu yavuze ngo umuntu yagiye guhingira mugenzi we ngo amaze gukubita isuka asanga harimo ubutunzi ngo arongera arataba asukaho igitaka ngo agurisha ibye byose yari afite agura wa murima iyo umuntu yasobanukiwe ubutunzi muri Yesu please come iyo umuntu yasobanukiwe muri Yesu agera handi handu akomeye just I want to illustrate my message how you come here to Rwanda I believe some of our people don't know very well your calling why you come here to Rwanda. So, can you explain them a little bit about your, be brief, about your calling to come here? Mm-hmm. Yes. How I met you and how you came here. We know, Mama, we know, come. Yes, Ashimwe. Well, I wasn't really prepared for this, but it's okay. Yeah, as Apostle said, I think many of you think that I just came just like that. But it definitely was not because I wanted to. It was because if I didn't, I would die. So I met Apostle in a very strange way, I think. In 2007, I had to move out of my biological mother's house. So the woman who I came with, who you saw here, is not my mom. She was my spiritual mom. So I was forced to move out of my biological mother's house. Because the past 18 years that I was there was very horrible. My dad was in and out of prison, and my mom was addicted to drugs. So it was very broken, and
I raised my sisters. Naravunitse cyane ni nange wareze barumuna banje. So when I was 18, the Holy Spirit told me you have to go. Hanyuma ngize imyaka 18, umwuka wera arambwira ngo ugomba kugenda. And I didn't know where to go, so the spiritual parents that you saw, the man who was here in Rwanda, he's not my dad, he's my spiritual father. Sinari nzi aho nkwiriye kujya ariko mpura n'ababyeyi banjye mu mwuka, papa mwabonye turi kumwe hano, ntabwo ari data umbyara ahubwo ni data mu mwuka. So immediately when I graduated high school, I left. Aho nagomba kujya ku ishuri mu mashuri makuru naraharetse. So in October of 2007, that's when I met Apostle. And he was preaching at a church in the city where I lived. And it was a huge church. About 5,000 people could sit in the church at one time. But they told me there was a conference there, and to be honest, I didn't want to go. I was tired of everything. And I lived far away, and I wanted to go see my friends, and I wanted to go have fun. So when I was in the car, Spirit told me to turn around and go to the church. But I thought it was just the guilt inside of me saying, oh. So I should probably just go to the church. So I went. I had no idea who he was. I didn't know, and I really, to be honest, I really didn't care. So I was with my African-American friends. And this church was huge. I'm telling you, it was like 5,000 people sitting. And he came to preach. And in that time, he preached in English. And he preached on the power of prayer. Which was something that in my life at that time I desperately needed. And in that specific week, I was asking God, who am I? Because my whole life, I never belonged. Everyone always hated me. Everyone always told me I was stupid. So who was I? I didn't know. So, because I didn't trust people, I heard what Apostle was saying, but it couldn't enter. So he said, he preached and it was really good. And he said, all right, before everyone leaves, I'm going to pray for each one of you. I said, that's 5,000 people. This guy is going to pray for 5,000 people. And so people started coming up. They started coming down the line. And then I saw everyone started falling down and shaking in the spirit. I said, I don't want to do that. So the people that I were with, they said, Courtney, come on, just go up there, just go up there. What could happen to you? And I said in my mind, he's from Africa. There's witchcraft there. Kandi muri Afrika bararoga. So I was so scared. Nukuri nari mfite ubwoba bwinshi. I don't know why, but my spirit was so stirred. Nago nzi impamvu ariko nari mpungabanye. But they were telling me, you have to go, just nothing's gonna happen. Abantu bakambwiye ati genda wowe ntacyo.
So I got in the line. I stood there. And as I began forward, all the white people started to fall down. So I kept going to the back of the line. And I was saying, please God, I don't want to fall down. I don't like that. And that's something you really don't see in the United States. So I got forward. I was about four people away from Apostle. And I felt that he's going to come look for me. So when I got close, the person he was praying for, he finished. Then directly he looked at me. And he said, you, stay. After I finished praying for everyone, I have a special message for you. So I said, oh my God. What could you possibly say to bring a man from Africa? Nuko ndavuga ariko mana ni iki ni irihe jambo wumva ushaka kuba ugiye kumbwira byatuma uvana umuntu muri Afrika kugira ngo azarimbwire. So during that time I waited. Ndategereza. And I waited about 3.5 hours. Nategereje amasaha 3 n'igice. Everyone was gone. Abantu bose bamaze kugenda. And it was just Apostle and the pastor of that church in the sanctuary. Hari hasigaye intumwa n'umushumba w'irotorero mu rusengero. So I walked up to Apostle. Ndagina sanga intumwa. Thinking that he remembered me. Numva anyibuka. So I went up to him. Ndagina ndahagarara. He looked at me. Arandiba. He put his hand on my head. Mburaho ikiganza. And he spoke one word. Avuga ijambo rimwe gusa. And he said, transition. Aravuga ngo kwimurwa. And then he turned around. Hanyuma ahindukiye. And then he walked out. Arigendera. And I said, are you kidding me? Ndavuga ko usuye aranyinisha. I said, I waited 3.5 hours for that. Nategereje amasaha 3 n'igice kugira ngo mbwire ibyo. I'm going. So I walked out and I went home very angry. Ngenda ndakaye cyane. And my spiritual parents said, what did he say? What was the message? And I said, he didn't say anything. Let's just go home. So the next morning was a Sunday. Igitondo gikurikiraho hari ku cyumweru. And we didn't belong to a specific church. Ntago twari dufite itorero dusengeramo ryitwa ko ari ryacu koko. So they told me, Courtney, why don't you look on the internet and then you find the church that you want to go to? Barambwe batari ko Courtney warebye itorero wareba kuri internet tukamenya aho turi busengere. I said, well, we had a Rwandese friend in our ministry and she always wanted me to come visit her church. Nari mfite inshuti yange y'umunyarwanda kazi kandi yahoraga ambwiye y'umunyarwanda yahoraga antumira mu rusengero rwe. I said, so let's just go try it out. Reka tugende tugerageze turebe. So I looked on the internet and we found directions and it was 1.5 hours away from our house. So we went there. I wasn't expecting to see him. And I didn't even know he would be there. But that's how God works. So we were in praise and worship. And you know, Mazungus don't really dance. So we're just kind of like this. So I'm doing this. And I look over. And Apostle's staring at me like this. So, oh my God, it's happening again. So he sends Pastor Leonard over. And if any of you know Pastor Leonard, you know his personality, you know he's just crazy. Kandi niwa muzi uwo mushumba mvuze uko ameze who's up. Ani muzi Leonard uko ameze ibyiyumviro bye nuko ateye. So Pastor Leonard came over and he greeted my spiritual parents and then he came to me and he said, "Eh, dear, we didn't forget about you. Come now after service to get your message." Noneho arazasuza ababyeyi banjye mu mwuka arangije ambwira eh nawe urahari reka nkubwire amateraniro narangira uze wakire ubutumwa bwawe turakwibuka ntabwo twakwibagiwe. Okay. Dikiriza. What can you do at that time? Nta kindi kintu wabasha gukora. So the service started.
And it was the first time really that that God was able to open my eyes and I could see things in the spirit. And I could see into the heavenly realm in that specific service. Muri uwo mwanya nshobora kubona ibyo mu ijuru. And it was the first time that I saw a man kneel for 3.5 hours while he was preaching. Nabwo bwa mbere mu buzima bwanjye nari mbonye umuntu apfukama amasaha atatu n'igice. So because it was the first time I saw those things, I thought I was crazy. No, kuko bwari ubwa mbere mbonye ibintu bimeze gutyo ntangira gutekereza ko wenda nasaze. So I kept it a secret. Ndabibika nk'ibanga. So the church service ended and we had to go into the office. Amateraniro arangiye twagomba guhurira mu biro. So I sat down. Ndavuga ngo. And I was looking at him like this. Naramurebaga ntabimwitayeho. Cuz I had no idea who he was. Ntago nari nzu ari we sinari muzi. And he said, "You know what?" Aravuga ngo. The Holy Spirit told me I have to talk to you. Umwuka wera yambwiye yuko nza kukuvugisha. Before I start, is there anything that you saw during the service? Anything you want to tell me? Arambaza ariko mbere yuko ngira icyo nkubwira, ese hari ikintu umwuka wera yaba yakubwiye cyangwa se yaba yakweretse wumva wabanze ukambwira? And because I didn't know him, I said no. Kuko ntari nzi ibyo ari byo ndamubwira ngo ntacyo. I lied. Narabeshye. So he said, "All right." Aravuga ngo okay. Do you know, Courtney, that your life is not your own? Arambwira ati, "Courtney, ese uzi ko ubuzima ubayeho atari bwo buzima bwawe?" Do you know that you have no right to anything? Ese uzi neza yuko nta burenganzira na buke ufite ku kintu icyo ari cyo cyose? You are solely consecrated to God. Kuko watambiwe cyangwa wahawe Imana wese. So Courtney, that means that you are not able to do many things that other people around you do. Bityo rero Courtney, ntabwo wowe wemerewe gukora ibindi bintu ubona abandi bantu bakora. And I'm here to tell you what that is. Ndi hano kugira ngo nkubwire ibyo bintu byari byo. I came to Colorado to tell you what that is. Naje muri leta ya Colorado kugira ngo nkubwire ibyo ari byo. So I said, okay. Ndavuga nibyo. I didn't understand. Ntago nabyumvaga. And then he told me, "You know what?" Arambwira ati, "Uzi? If you do not obey what God tells you, nutubaha ibyo Imana irimo ivuga ubu, you will bring much grief to your family. Uzatera umuryango wawe agahinda kenshi. And if you do not do what God needs you to do and you do not fulfill your purpose, kandi nudakora ibyo Imana ishaka yuko ukora ugakora intego y'Imana, it would not be Satan who kills you, it would be God. Ntabwo ari Satani uzakwica ahubwo ni Imana ubwayo. Because he needs you that much. Kuko Imana iragukeneye cyane. So Courtney, I'm here. None Courtney ndi hano. To tell you. Kugira ngo nkubwire. That I'm going to be your spiritual father. Kotne ndi hano kugira ngo ngwe ko nzakubera so mu mwuka. And I'm going to raise you in your calling. Kandi nzagukuza nzakurira mu muhamagaro wawe. Until you're spiritually mature. Kugeza igihe uzaba umaze gukura bihagije mu mwuka. And then you fulfill what God needs you to do. Hanyuma ukora ibyo Imana ishaka gukora. Said, Nuko ndikiriza. That was kind of heavy. Ko numvaga biremereye. It's not every day that God sends a man from Africa just to tell you that. Kandi ntabwo ari ibi, ntabwo ari ibintu biba buri munsi yuko Imana ifata umuntu ikamuvana muri Afrika kugira ngo aza kubwira ibintu nk'ibi. So because of that, I rethought. Kubera ibyo yarambwiye ndongera ndatekereza. I said, God, ndavuga Mana, you see my life. Uzi ubuzima bwanjye. You see that it's in pieces. Uzi neza yuko ubuzima bwanjye ari ubushwange. And you see my circumstance right now. Kandi urabona imibereho mbayemo. And I asked you. None naragusabye. Who am I? Nagusabye kumbwira uwo ndiwe. Now I know. Ubu nzi. And if I don't do it. Kandi nina nabikora. I'm gonna die. Nzapfa. So I guess I have no choice. None ndumva nta guhitamo umpaye. So I told the apostle. Nuko mbwira pa intumwa. I need a father. Ndambwira nkeneye data. I accept. Ndabyemeye. So then he told me. Arambwira ngo. So when are you coming to Rwanda? Uzaza mu Rwanda ryari se? I said, maybe after I finish college. Nuko ndateke ndamubwira nti kereka nirangiza amashuri. I had my own agenda. Ibyo nibyo byari kuri gahunda yanjye. And I was in college in that time. Nari ndi muri university icyo gihe.
So he said, he laughed and he said, okay. Araseka aravuga sawa. He said, we'll pray for that. Tuzabisengera. 3 months passed by. Amezi atatu arashira. He came back to Rwanda. Aragaruka inaha mu Rwanda. I get a call. Nuko numva ndahamagawe. It's Apostle and Pastor Leonard on the same telephone. Bari Apostle na Leonard bampamagariye icyarimwe. And they told me, Courtney, you know what? Barambwira bati ese uzi? Why don't you think about coming to Rwanda? Kuki udatekereza ku buryo waza mu Rwanda? You pray about it. Urabisengera? I was on the phone and I heard God say, if you don't, you will die. Nari kuri telefone ntarasubiza numva Imana irambwiye ngo rega nutajyayo uzapfa. The next day, umunsi ukurikira, I withdrew myself from college. Navuye nasezeye ku ishuri. I quit my jobs. Ndeka akazi kanje. 2 weeks later, ibyumweru bibiri bikurikiyeho, that's how you saw me, I came. Niko mwambonye hanga. So when I came, nza, I had no idea what it was going to be like. Ntago nari nzi ko bizagenda. And I know that when you see me, I seem very serious and quiet. Ko kandi nzi ko ni mumbona mwambonye ko ndi umukobwa ucece cutuze utuje. But it's because ariko nukuberako this is a I have to learn while I'm here. Nagombaga kwiga impamvu ndahangaha. So I got here, an apostle told me, so you're going to be my personal assistant, you're going to do all these things for the church. Numva intumwa irambiye ngo uzaba hano, uzaba nk'umunyabanga wihariye wanjye, uzajya umfasha, uzajya ukora umurimo hangaha mu rusengero. I said, yeah, that's no problem, I can do that. Nuko ndavuga nibyo nta kibazo biteye nzabikora rwose. But it's more than that. Ariko byari birushijeho. God chose to train me here. Imana yahisemo kunyigishiriza no kuntoreza hano. And it's not all people that he chooses to remove them completely from their families, from everything that they know and come to a country they have no idea about. Kaina gwari buri wese Imana ihitamo kuvana mu gihugu cye, kamuvana mu muryango we, kamuvana mu nshuti ze kugira ngo imuzane igire ikimwigisha. What I can tell you is this. Icyo nshaka kubabwira ni iki? That this country changed my life. Iki gihugu cyahinduye ubuzima bwanjye. Thank you, Courtney. Nifuje kwabaha ubuhamya gatoya gusa. Kugira ngo mumenye ko hari igihe umuntu ahura n'undi. Muri urwo rusengero harimo abantu benshi baruta bicaye uyu munsi. Kandi nagomba kwigisha iminota 45 ariko umwuka wera yansabye gukora umurimo kugeza saa 5 z'ijoro. Nagomba kurangiza saa moya y'ijoro ko twarangije saa 5 z'ijoro. Muzi ko abazungu ku gihe n'abantu batanu ariko uwo munsi nta n'umuntu n'umwe wahagurutse kuko hari ukuntu Imana ari yabinjiyemo. Uyu mukobwa rero mubonye Imana yanyeretse ejo he hazaza hose. Ndangije gusengera abantu koko yaraje Imana irambwira ngo ntugire icyo umubwira mubwire gusa ngo transition agiye kujya mu bundi buzima. Sinari umuzi, sinari nzi ko tuzongera guhura, ariko Imana irambwira ngo nzongera mukuzanira umubone. Elisha asezerana na Eliya ntiyari azi ko bazongera kubona. Yaravuze ngo reka njye gusezera iwacu aragenda. Uko baje guhura n'Imana yabayoboye. Hari umuntu Imana izahuza nawe muri ubu buzima kugira ngo gahunda zawe zose zihinduke. Yari muri university, muzi ko dukunda kwiga, dukunda kwa abana bacu biga. Ariko Imana yari mufite iyundi mugambi. Mugitondo nagomba kujya kwigisha muri nditorero ryari mu naryo abantu ngibihumbi bitatu, ariko Satani yari teye hasigayemo abantu 200 kuko harimo imbaraga z'umwijima. Uwo mupasteri nigishijwe mu mugoroba kuwa gatandatu yari inshuti y'uwo mupasteri nagomba kwigishiwe ku cyumweru. Aho Imana yansabye kuvuga ubutumwa muri iryo torero mfukamye amasaha 3. Ko nigisha amasaha 3
mbwiriza mfukamye ngifukama mazabaho yose yahinze umushyitsi itoro ryose tugira ngo rigiye kugwa kuko imbaraga z'umwijima zasohokaga tuzireba hari ibintu abarozi bari barateze ku muryango abakristo binjiramo bakanukirwa bose bagasohoka hafi ibihumbi bibiri byari bimaze gusohoka mu itorero nta mpamvu aho niho rero kotini nawe bashakisha aho basengera kuri interinete baza kugwa aho hantu ndagira ngo urebe ukuntu Imana igenda iyobora ibintu niyo nababwiye iyo umwuka wera atarimo akora mu bintu byose ntitwasobanukirwa aho Imana imituganije igikorwa cy'Imana gitangizanywa n'umwuka kikarangizanywa n'umwuka mu itangiriro bibiri iravuga ngo isi yari itwikiriwe n'umwuka mu iherezo muri Apocalypse hariya mu bwishurirwe bibiri iravuga ngo umwuka n'umugeni barahamagara urumva hatangira umwuka akarangiza umwuka Imana igiye cyose imirimo igiye gukora mu buzima bwacu itangizanywa n'umwuka wera tukarangizanya n'umwuka wera iyo umuntu atayobowe n'umwuka wera ibintu arimo akora byinshi bimugirira inyungu ariko ntibigirira Imana inyungu nuko uyu mukobwa yongera kuza ibyo nabonye mu rusengero uwo munsi nabonye abamarayika buzuye ahantu hose bazungurutse ariko bari abamarayika b'intambara nasobanukiye ko iyo umuntu apfukamye ababwiye Imana ngo ndananiwe nayo igakora niyo nasobanukiye gupfukama icyo bisobanura uko uwo mupasteri yirizeye ko ningera mu rusengero rwe ibintu bihinduka kubw'imbaraga z'Imana ariko mpageze Imana irambwira ngo pfukama pfukamye ngipfukama uko nari kumwe n'umugabo w'ubuhanuzi witwa uwo munsi namwise Joel yarimo avuza ihembe nawe umuzungu wabanje kuririmba Imana yamwe ngo abanze aririmbe niwe wamperekezaga aho hantu hose ni nka Papa Safari niwe wagendaga amperekeza ahantu hose avuza ihembe no kubanza kuririmba hanyuma nkabona kubwiriza musaba rero kuvuza ihembe yarangiza araririmba atmosphere muri cyo gihe yarimo aririmba niho umwuka wera yansabye gupfukama maze gupfukama mbona sari irahindutse mbona abamarayika bafite intwa bahagaze ahantu hose n'urusengero rumeze nk'uru rwacu rufite bariko hejuru ibyo narimo mbona Imana irambwira ngo ndi bubyere kuri ya mwana mu buryo aho niho ubwa mbere amaso yahumutse nawe abona abamarayika buzuye aho hantu duhura nawe mbimubajije rero arampakanira ngo ntabyo yabonye kuko yatinyaga kandi atari yizeye uwo ndiwe ariko warababonye bamarayika did you see the angel yeah I did okay. Hanyuma mu mwanya amaze kubohoka niyo twaje kubiganira umva nkubwi uyu mwana kubara murabizi umuntu kuva muri America kuza mu Rwanda ni nko kuvuka i Bethlehem iyo myaka itatu ageze aha yabaye nka Elisha akazi ke ni ugukora ntahembwa ubundi yari afite akazi akora kandi yiga muri university ibyo byose yarabihagaritse tumuha amafaranga gusa ya transport amadolari atageze kuri 200 ndagira 100,000 francs. Okay. It's 1 week in America, I think, or 2 days. That's 1 day in America. 1 day. Ayo niyo mafaranga ye yakoreshaga umunsi umwe. Umva inzira yo gukurikira Imana but let me ask you are you happy in your spirit oh of course of course ntaguwe neza mu buryo bw'umubiri ariko mu mutima aguwe neza kubera ko ari aho Imana yifuza kwawe
mu buryo bufatika wakumvisha umukobwa nk'uyu ngo viwanyuze mu Rwanda atari umwuka wera. Niyo mpamvu nababwiye ko umwuka wera ni uhindura imitima y'abantu. Nta propaganda nimwe kuri isi yahindura umutima w'umuntu, nta psikoloji yahindura umutima w'umuntu, keretse wamukuyemo ubwenge bwose ukamusukamo ibyawe, nabyo ntibishoboka umuntu asigara nake. Sinzi ko byumvikana ko umwana nk'uyu w'umusora cyari umujene ufite ambisiyo nyinshi yasiga iwabo amafaranga ahembwa nk'ibihumbi bitanu by'amadolari kandi yiga afite buruse ya leta iwabo, akaza kwicara aha ngaha arimo atoragura ubupapuro hano. Nuko hari ubundi butunzi bari hari imbere, hari ubutunzi buri hari imbere. Utabonye ubwo butunzi ntiwakwemera kuva mu byurimo. Impamvu duheze muri position zacu twicaye ahantu hamwe nuko nta bindi twari twabona mu mwuka hari imbere. Umwaka warashize umwuka yaramubwira ngo nakomeze. Actually you were coming for how? 1 year only. She came for 1 year. Now you have 3 years now. Yes. Okay. Amaze imyaka itatu kandi yararaje kumara umwaka umwe gusa. Uko yahageze Imana none imwereka itangira kuvugana nawe. Uyu mukobwa azaba umuntu ukomeye cyane. Igiye cyarageze rero Imana itangira kumwereka ubuzima bwe bwose ku murongo uko buzagenda. Imana iza no kumwereka umugabo bazabana mu buzima. Mwumva ukuntu Imana iprogramu ubuzima bw'umuntu. Uyu mwana azakora ubukwe mu kwezi kwa gatatu hano. Mvuye iwabo muri familia iwabo, nari iwabo muri iyi minsi, nari nagiye muri Amerika iwabo kuganira n'umuryango we, kubonana na mama we, abavandimwe be, nyirakuru, abantu bose. Uyu azakora ubukwe mu izina ryanjye. Rero nubona invitation y'umuryango wa Gitwaza ugutumiye mu bukwe bw'umukobwa, ndagira ngo mbabwire ko ababyeyi b'umwuka ari beza cyane. Azakora ubukwe ku itariki twateguye ko azakora ubukwe kuri 27, ni nawo munsi yavukiyeho ukwezi kwa gatatu. Dore n'umwana witanze, ubonye agakweto ukamuhe, ubonye agasukari uzakamuhe, ubonye akamushwara uzakamuhe. Muri make mu mutabura akora ubukwe kuko nta yindi famiye agifite ni mwebwe. Ni mwebwe nta bana. Amen. Thank you, my daughter. Can you kiss me? Okay. Amen. Do yes, it's over here. Elisha kwemera reka tuve muri kotini rero tujye muri Elisha. Elisha kwemera gukurikira Eliya mu by'ukuri ntiyarazi bimutegereje imbere. Yagiye mu kwizera aramukorera. Ari kumva. Ijambo rya mbere. Ntiyarazi ko ari we Imana izakoresha umunsi umwe guca mu amazi ya Yeriko akongeza akayasubiranya.
mu gitabo cy'abami ba kabiri kabiri icumi kugeza ku icumi na gatatu murandika gusa ayo maverse ntimusoma kugira ngo twihute. Igihe yari mwahingaho ntiyari azi ko hari umunsi umwe za mbaraga zimukuye mu buhinzi bwe arizo zizatuma ahagarara imbere y'amazi agakubitamo umwitero agacika mu bice bibiri. Mu bundi buryo icyo gitangaza cya mbere yakoze atandukanye na Eliya cyari igitangaza kigaragaza ko afite igisubizo ku kibazo. Amazi ni ikibazo, niwe ufite igisubizo. Ibibazo byose biri mu bantu azaba igisubizo. Iyo uhagaze aho Imana yagushize uhinduka igisubizo cyabeye. Ariko iyo uri aho sosiyete yagushize, iyo uri aho ababyeyi bagushize, iyo uri aho amashuri yagushize, uhinduka igisubizo cy'icyo kintu cyagushizeho. Ariko iyo uri aho Imana yagushize uhinduka igisubizo cyabeye. Icya kabiri, uyu mugabo ntiyari azi ko ari uzasubira mu mwanya wa Eliya. Eliya umuhanuzi ukomeye uri ku musozi w'idini uhanura ibintu bikomeye uhuza abantu ntiyari azi ko ari uzamusimbura. Ariko umunsi yamukurikiye yamusigiye umwitero we aramukurikira. Urabisanga muri cya gitabo cy'abami ba kabiri kabiri cumi no ku cumi na gatatu abami kabiri ibice bibiri ku murongo wa cumi na kane. Icya gatatu, Elisha agihinga hariya atarahura na Eliya ntiyari azi siripurize za avenir, ntiyari azi ibiri hariya imbere bimutegereje. Mu gice cya kabiri abami ba kabiri umurongo wa cumi n'icyenda na makumyabiri na kabiri hari umudugudu, hari village site ku mujyi wa Kigali uko twawuvuga wari ufite ibibazo uhereye mu gihe cya Yoshua. Ni umudugudu wari waravumwe, abantu bose bakoramo business bagahomba, abantu babyariramo bagapfusha, abantu batungiramo bakagira ibibazo, hari ibibazo badasobanuka, abantu bagashora amafaranga yabo, abantu bagakora uko bashoboye bagahinga, ariko ntibamenye impamvu bitera, ntibamenye impamvu aho hantu hari ibibazo. Ariko umudugudu ngo wari wubatse neza cyane, urimo amagorofa nk'ayo tubona uyu munsi, uri igihugu cy'imikindo cyiza kidasanzwe kirimo ibiti byiza ahantu hose, niyo mpamvu Yeriko bahita ngo ni igihugu cy'imikindo. Nuko inzira zose zariho ibiti, nk'uko i Kigali wacu tugenda dutera ibiti mu mihanda, niko byari bimeze. Elisha ntabwo yari azi ko ari uzarangiza icyo kibazo, ariko Imana yo yari izi ko ari uzakirangiza. Iyo yinangira akaguma hahandi, iyo ataza guhura na Eliya mu buzima, ibibazo byakomeje kuba Yeriko, kandi ari ufite urufunguzo rw'igisubizo. Gukomeza gutsimbarara muri pozisiyo yawe aho uri, utavuga ngo Mana nyereka aho ngomba kujya, hari ibintu byinshi urimo wangiriza hari inyuma. Ariko dore uyu mugabo Elisha wemeye guheba ibye, agaheba inka ze, agaheba amafarashi ye. Icyabaye mu gitondo kimwe yaragiye geze Yeriko ngo abanyamudugudu baramuhamagara ngo dore igihugu ni cyiza, amazu yacu ni meza, ariko dufite igihugu ikibazo. Uwo munsi ahumanura amazi yaho, kuko yasobanukiye ko amazi ari cyo kibazo, baranywa umuvumo uva mu gihugu, baratekana amahoro araza. Haleluya! Ninde wagombaga kubikora? Ni Elisha. Iyo akomeza kuba umuhinzi ntaba yarabikoze. Kwemera gukurikira Eliya byatumye uyu mugabo ahindura amateka ya Isirayeli. Abamowabu bakomezaga bateza igitugu barabujije Abisirayeli amahoro. Uwo munsi Elisha yarahagurutse ahamagaza umwami wa Isirayeli na Yoshafati, ababwira uko bagomba kubigenza. Arababwira ngo nimundirimbire, bazana ucuranga inanga. Batangiye kuririmba abaha strategi y'intambara, ngo uwo munsi Abamowabu baratsindwa mu gihugu, Isirayeli igira amahoro. Iyo Elisha akomeza kuba ari umuhinzi, nawe aba yaragiye mu gahato k'Abamowabu. Ariko kuko yagiye mu muhamagaro urenze, yagiye hejuru y'Abamowabu, ntiyikiza gusa, ntiyakiza umuryango we, akiza n'igihugu cyose. Haleluya! Ibyo uraza kubisanga mu bami ba kabiri igice cya gatatu ku murongo wa cumi na kane ugeze kuri makumyabiri na kane. Abami ba kabiri gatatu cumi na kane ugeza kuri makumyabiri na kane. Nanone iyo Elisha ataza gukurikira Eliya ngo ubuzima bwe abanze kwemera guca bugufi kugira ngo Imana izakoreshe ubuzima bwe, hari umupfakazi wari ufite ikibazo. Yari umugore w'umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana amaze gupfa, muzi ikibazo cyabaye.
imyenda babagamo nta kindi yarafite yishura uretse gutwara abana be nk'iminyago. Ninde waje gucungura aba bana? Ni Elisha. Iyo Elisha akomeza guhinga iriya taba yaramenye n'umukozi w'Imana n'uyu mudamu w'umukozi w'Imana ko arafite ikibazo, ariko niwe Imana yari yarateguye kuzakemura ikibazo cy'umupfakazi. Hari abantu muri ubuzima Imana yateguye kuzabakemurira ibibazo, ariko ukiri kuri za nka za uhingisha ntagihe uzabikemura. Niwemera kumvira umwuka wera ukajya aho Imana ikuroza, aho Imana iguhamagara kugera, uzakemura ibibazo by'abapfakazi muri iki gihugu. Haleluya. Ndimo ndabumvisha amasurprise yari ategereje Elisha mu kubaha. Iyo atubaha ibi byose ntibiba byanditswe, ariko mu kwera kubaha Bibiliya irabitubwira. Uyu niwe nanone wahaye umugore w'umushenama akazi umuhungu. Muribuka ko yagendaga wa mudamu amwubakira akazu hejuru, bukeye aramubaza ngo urashaka iki wa mudamu? Ngo umenyekanishe ku mwami ku ngabo z'igihugu, kuko yarakomeye cyane. Elisha yubahoga n'abami mu gihugu, yarafite strategi zose z'intambara. Yababwira umwami, abwira wa mudamu kuri umunyamahanga mu gihugu cyacu umushune mu kazi, nguhuze n'umwami w'igihugu, nguhuze n'abakuru b'ingabo, kuko nshobora kubigukorera nawe wangiriye neza. Igihe cyose mu ngendo zanjye urancumbikira. Gehazi aramwongorera amubwira ati, databuja ntafite umwana w'umuhungu. Avuga ati, nibyo, umva abakozi b'Imana bashobora no kuvuga umwana akavuka mu nzu yawe, ariko iyo aza gukomeza kuri yasuka ye ntaba yaravukishije uyu mwana. Uyu mugabo ahamagara wa mudamu aramubwira ati, madamu, umwaka utaha nk'uyu uzaba ubyaye umuhungu. Umudamu aramubwira ati, mbabarira, wimbwira ibintu bitazaza nk'abadesi, wewe ucuha urye utahe, wimbwira ibidashoboka, kuko ntiyari abizi ko umuntu yabwira undi ngo uzabyara umuhungu akamubyara, kandi barabyaye abakobwa gusa. Kandi Bibiliya irabivuga neza ngo umugabo we yari ashaje, bari abantu bakuze. Aramubwira ati, umva, yibwira ngo n'abakozi b'Imana bahaze, hari igihe umuntu ahaga akaguha isezerano. Donc yibwira ko bahaze tu yabafashe neza. Aramubwira ati, cece wikomeze ibyo, wewe ikomereza urugendo rwawe, uzanagaruka urara aha nta kibazo. Undi aramubwira ngo byarangiye, ijambo ry'umukozi w'Imana ritera inda. Iyo uhagaze aho Imana yaguhamagariye uravuga ikintu gikaba. Ndagira ngo mbabwire muri gitondo ko ibyari bibagoye nibishoboke mu izina rya Yesu. Ibyari binaniranye nibitungane muri gitondo mu izina rya Yesu. Duhe Yesu icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ibyo urabisanga mu bami ba kabiri igice cya kane umurongo wa munane ugeze ku 17. Umwaka utashye agaruka asanga umudamu arabyaye, nyuma y'imyaka mike wa mwana arapfa. Babimenyesheje Elisha aragaruka aramuzura. Dore, ese yari buzure uyu mwana ari kwisuka? No, kwa maze guhagarara aho Imana yamuhamagariye, yari afite imbaraga zo gutuma abantu bavuka no gutuma abantu bazuka. Ibi ni ibintu byose byari byihishe mu muhamagaro, byari byihishe muri Elisha, ariko atarazi kugeza igihe yahuye n'umuntu bataziranye. Imana imira guhuza n'umuntu kugira ngo ugere mu bindi. Ibyawe bigiye gucamo, ibyawe bigiye kunguka, kuko hari umuntu Imana yaguhuje nawe. Ubuzima bwawe bwahindutse umunsi wahuye nawe. Ubuzima bwawe buzahinduka umunsi uzahura n'uwo muntu. Tiyarazi imbere ye ku gitondo kimwe azavuga ngo igihugu cyuzura ibiryo bikuzuramo. Inzara iratera mu gihugu, abantu barasonza bose. Igitondo kimwe aravuga ngo ejo Imana izakingura imiryango y'ijuru, igihugu kizuzura ibiryo. Wavuga icyo kintu utahinze, kandi yari umuhinzi utasaruye. Ndagira ngo mbabwire ko iyo umuntu amaze kugera aho Imana yamuhamagariye, logique niba igikora cyane. Nk'umuhinzi ntushobora kwihandagaza kuri radio na televiziyo y'igihugu mu gihe cy'inzara ngo uvuge ngo ejo ibiryo bizamanuka. Ninde wabihinze? Kuko uri umuhinzi urabizi, uzi uko ibiryo biboneka. Byari byoroshye, ariko yabivuze kuko yari ahagaze aho Imana yamuhamye muri pozisiyo yo gukinga no gukingura. Nasobanukiye ko iyo umuntu ari aho Imana iri, iba yamuhaye n'urufunguzo. Aho hantu urakinga, ni nk'umuntu uri muri stock, arakinga yarangiza agakingura. Hari igihe bavuga ngo ufite urufunguzo ntaraza, mwese mukicara mutegereje.
nyirifunguzo yinjiraga akingura ibyo ariko watinze bate nari mu gahunda zanjye. Iyo ufite urufunguzo ufite igihe winjirira n'igihe usohokera. Iyo uhagaze muri pozisiyo yawe ntarwaserera kuko nta wundi ufite urwo rufunguzo. Amen. Ndagira ngo Imana ibambere ifunguzo uyu munsi zishobora gukingura ibyakinzwe mu buzima bwanyu. Haleluya. Hey. Ibyo urabisanga ku murongo wa 38 kuzageza kuri 44 muri cya gice cya 4 cy'ingo cy'abami ba kabiri. Ntiyarazi ko ari we uyu mugabo azahindura Siriya yose yari abanzi ba Isirayeli kuba inshuti akijije Namani ibibembe. Abanyabibembe bari bazi ibibazo bafite. Risha yaba numva ngiye mu mwuka ariko isaha zagiye reka nari ninjiye kandi reka nsohoke gato ngume mu by'Imana hano bindi. Siriya yari ikomeye ngo kuko Imana yakoreshaga Namani w'umupagani ngo gutera gatabaro no gutera Isirayeli. Imana yakoresheje Siriya baraza mu gihugu cya Isirayeli batwara abantu bose abakobwa n'abahungu kuko Imana iri kumwe na Namani w'umusiriya. Isirayeli yatinyaga Siriya ariko igihe cyande cya Elisha yaravuye muri ya business yo guhinga niwe wa mugaba ukomeye w'ingabo yaje kureba arwaye ibibembe. Undi aramubwira ngo manuka muri Yorodani urakira. Ayimanutse mu rakira ngo kuva uwo munsi Siriya ntiyongeye gutera Isirayeli kuko General Namani niwe wateguraga intambara berekeza ibwo Isirayeli bati niho nakiriye. Burya aho wahagiye biragoye kuhatera, aho waririye biragoye kuhasenya. Amahoro araza. Uyu mugabo yari ijisho rya Isirayeli, yari imbona ya Isirayeli. Ibyo urabisanga mu bami ba kabiri igice cya gatanu. Mu gice cya gatandatu turahasanga uyu mugabo nanone barageze ahantu bibeshya Namani ndatekereza ko yari amaze gupfa amaze kuvaho baravuga ngo dutere Isirayeli bose arabahumisha muri bwa wa mugabo wahumishije abasirikare dore n'uyu iyo akomeza muri gahunda ze aba yarabahumishije. Oya, umwami yaramubwiye ngo uri sekirite w'igihugu ntibari bakeneye kuzana imbunda za rutura muri Isirayeli igihe cya Elisha imiheto niyo yakoraga za ntwaro zikomeye n'ibindi ntizakoraga kuko bamwitaga ngo uri amagari n'amafarashi ya Isirayeli. Kugura ibikoresho by'intambara niki yari yarabwiye umwami ngo iyo bije muyiha abaturage ndahari. Kugeza igihe umwami wa Siriya yahamagaye abagabo be arababwira ngo ndagira ngo tumenye icyitso kiri muri twebwe iyo twapanze gutera Isirayeli aho tugiye dusanga bahateze ambush murasohoka hamwe se mwahavuze. Umwe muri bo bavuga ngo sekirite zacu zerekanye ko hari umugabo muri Isirayeli ngo umwami we ngo nibyo uvugiye ku gitanda cyawe arabimenya. Oh haleluya. Ngo nibyo uvugiye ku musego w'uburiri bwawe arabimenya. Ese uyu mugabo aba yarabimenye akiri muri za shuguri za kera? Oya, amaso arafunguka iyo twambaye imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. But uwo mugabo noneho aba ariwe mufata. Imana isuzugura eforo z'abantu ikisekera. Bibiliya iravuga ngo mu gihe cy'intambara amafarashi aritegura ngo nikingo ariko twebwe twiringira izina ryanjye ry'Uwiteka. Nuko umukozi wabyutse aramubwira ati twatewe baraye bazungurutse umusozi wacu baradufashe. Mu muzehe arakomeza ariryamira ntiyigeze abakiriye ngo ajye kurunguruka ntiyigeze anabyuka ntiyigeze anasenga Mana dutabare turashe. No, uzi icyo yasenze? Uyu mugenzi wanjye turi kumwe muha amahoro umuhumure. Iniryo ryari isengesho ntiyasenze ngo Mana turwanire. Yaravuze ngo uyu muntu kuko iyo uri kumwe n'umuntu udafite ayo maso araguhungabanya.
dore baraje mbonye uri ufite kibunda cyarutura mbonye igihe cyose baragu ariko hari abadahungabana buryo mbabwire uko bakomeje bavoma amazi mu bwato ngo arushirizaho gusinzira ubwato bwitera hejuru na wagona ngo ari bwerekeza bageza bati tumutabaze ati wewe ntubona ko dupfuye Yesu arabareba hari giye Yesu abona twashuguritse tumena amazi tuyakura mu bwato twahangayitse ngo bazungurutse inzu twahangayitse ngo minerevare cyo twahangayitse icyaduha kuva mu byo turimo tukajya ku Imana duhamagariye igihe cya minerevare tugasinzira igihe cyo kwishura rwaye tugasinzira kuko tuba tuzu wadushyize hariya tazaduhemukira wadushyize kuri uwo musozi tazadutererana wadushyize aho hantu hey hallelujah It is well with my soul. Gehazi aragaruka ati nanjye ndababonye ntiya namubwiye ko ari wa musengeye iyo umuntu ahagaze ku musozi we ndiyirata burya ninjye wabikoze biriya ni nko nta mwana w'umwami wirata ngo ndi umwana w'umwami iyo wavukiye mu kintu iyo uri ku musozi wawuvukiye nduwire abirata ni inkira buheri donc iyo uri inkira buheri ndakomeye ukomeye ariko iyo umuntu ari legitime iyo wavukiye ahantu nyine ntiwirata ubwo bwoko ntiwirata aho hantu ntiwirata Hallelujah! Bakundwa muri abana b'Imana. Muri abana b'Imana. Muri ubwoko bw'Imana. Hallelujah! Ngo ni mujya kwirata, mujye mwiratira mu mwami gusa. Cyo gice cya gatandatu nanone. Muraza kugisanga mu gahungu katiri ishoka y'abandi irigitira mu mazi. Kadafite ifaranga zo kwishura. Elisha yarazi no kumenya abanyamyenda aragenda ahamagara ishoka irareremba hejuru y'amazi abwira gahungu ngo yitoro yisubize nyirayo hey hallelujah ibaza ibisubizo nk'ibyo buri muntu muri kushe zose za societe yazikozeho abari barushe nababaye bose yahindutse igisubizo umwanya watugenda natuvuze igice cya karindwi uyu mugabo aho yabwiye igihugu cyose ngo muzarya ku gice cya munane aho yabwiye umwami ngo uzahora unesha bireshya nuko utera imyambi yawe mu gice cya munane umuntu wese agira itangiriro n'iherezo aho yasinziriye muri icyo gice cya munane nanone aho umuntu yagize amahirwe mu buzima ataragira ahura n'amagufwa ya Elisha batarigize bahura ari muzima hey hallelujah urabizi iyo umuntu yahagaze ku musozi we ntapfa nibikorwa bye birakora ibyo yakoze bikomeza bivuga narimo nkurikira ejo mu ijoro kuri France Inter ndarangije bavuga Patrice Lumumba uko yabayeho umujanisite ama diskuru yakoze igihe cyo muri za 60 ukuntu Kasavubu na Chombe Moise bamutrayishije kuntu Mobutu yari yamufasha mugira colonel Mobutu akora discours ivuga ngo la vie ngo pour moi la vie de kiharya de Emery Lumumba est fini ngo kuri njyewe baravuga ngo mu mentor we ngo wamushizeho ngo aramuhinduka hanyuma baza kurangiza baravuga ngo bari bazi ko nibica Lumumba ngo ibyo byateguwe ubwo ndavuga ibyo nge nakurikiye kuri radio ntabwo ari ibyanjye ngo ibyo byateguwe ngo na siya y'Abanyamerika ngo n'ababirigi ngo hanyuma ngo bakoresha institution cyazara ngo kugira ngo babashe kumugirira nabi ngo bo ntibari bazi ko nibica Lumumba ngo ahubwo azavugwa kuruta igihe cyose yarahari waruzi ko iyo uhagaze ku musozi wawe n'ukuri ntupfa ukomeza uvugwa uyu mugabo abo batabashe guhura nawe akiri muzima bahuye yarapfuye umwana w'umusore bagiye ku rugamba apfira mu nzira bariruka babona imva yasamye aho ngaho bayitereramo batazi ko ari ya profete
ngwaguyemo ngwa magufuka ya Elisha ngwahura nawe umusoro arazuka subira ku rugamba. Hallelujah. Iyo umugabo aza gukomeza muri kakazi ka kera nimva iba yaributswe hari icyo aba yarakoze, ndagusaba ngo uhagarara aho Imana aguhamagariye. Uzakora uriho, uzakora utakiriho, niki Imana iduhamagariye. Muhaguruke dusenge Imana. Amen. Ese dushobora gukora isengesho rito ryo gusaba Imana ngo idushire mu myanya yacu? Subiramo rero, vuga ngo Mwami Yesu, ngeza aho wifuza kungeza, ushyire aho wifuza kunshyira. Ndagusaba Yesu, uhindure ubuzima bwanjye, uhindure imibereho yanjye, ungeze aho wanteguriye. Ndabizi neza ko hahari, nubwo ntahareba ariko nzi ko hahari. Mpuza na Eliya, nyambika umwuka wera, ngera aho wampamagariye. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Mugire icyumweru cyiza, mutahane n'umwami Yesu. Imana ibagiriye neza kandi hobe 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 hobe. Time.